hari umu filozofe witwa Max Arizat yabigarutseho cyane, yakoze ubushakashatsi ku mbwa, akora ubushakashatsi ku mbwa aza gushyira hanze ibijyanye n'imbwa byinshi bitandukanye abantu benshi batayiziho, aza no kwemeza ko imbwa ari ikiraro gihuza umuntu n'ibidukikije. Imbwa ni ryo tungo ryabanye n'umuntu bwa mbere, ni ukuvuga umuntu ava mu ishyamba n'umuntu nawe yabaga mu ishyamba. Nyuma y'uko umuntu avumbuye umuriro bagatangira kujya bihuriza hamwe bari kota, imbwa niyo yabaye hafi y'umuntu mu mizo ya mbere. Ni nayo mpamvu imbwa ariyo nyamaswa yabashije kubana n'umuntu mu nyamaswa z'indyanyama bwa mbere. Imbwa rero kubera guhunahuna yafashaga umuntu guhiga inyamaswa ngenzi zazo. Ni ukuvuga imbwa ni ikiraro gihuza umuntu n'ibidukikije. Ya, hari n'abafilozofe benshi bagiye batebya bavuga ku mbwa. Hari uwigeze kuvuga ngo impamvu imbwa igira inshuti nyinshi ni uko izunguza umurizo aho kuzunguza akarimi. Uyu mufilozofe rero Mark Arizat yakoze ubushakashatsi ku mbwa. Hari n'abahereye ku gitekerezo cye bavuga ko imbwa ubwazo zitibona nk'imbwa, ahubwo imbwa zizi ko ibindi binyabuzima bimwe na bimwe birimo n'umuntu ari twe mbwa. Burya imbwa ngo ni inshuti nziza, uzatinya inyamaswa ishobora kubana n'umuntu ikamugira inshuti ikamwihanganira kugeza gupfa. Imbwa burya ngo ibinyangamugayo kuri shebuja, ntishobora kuva mu rugo rw'umukene ngo ijye kuba mu rugo rw'umukire. Imbwa iriyakira bitewe n'aho yaba iri hose, iriyemeza igasangira ibijumba n'umukene, yagira amahirwe igatura mu rugo rw'umukire igasangira nawe inyama. Imbwa ni inyamaswa y'inyangamugayo. Ni nayo mpamvu ukurikije ibitekerezo by'uyu mufilozofe, abantu babihereyeho bakavuga ko imbwa itibona nk'imbwa, ahubwo ukurikije ubunyangamugayo bwayo ibona abantu ari twe mbwa. Uyu mufilozofe yitegereje imiterere y'imbwa ayikoraho ubushakashatsi. Imbwa zizi ko abantu ari twe mbwa bitewe n'ibikorwa dukora. Abantu ntabwo turi inyangamugayo. Umuntu akunda undi kubera ko afite icyo amukuraho, ariko imbwa yo mwibanira mu bihe byose itaye ku buzima waba ubayeho. Nta mbwa ishobora kugambanira shebuja. Niba yiyemeje kubana nawe izihanganira ibihe byose muzanyuranamo kuri iyi si. Imbwa rero ni inyangamugayo. Gusa ariko nanone hari ibintu abahanga bagaragaza birimo n'ibyo uyu muhanga, uyu mufilozofe, uyu mucurabwenge yakoreyeho ubushakashatsi ku mbwa. Icyatumye imbwa yitwa imbwa nacyo ubwacyo umuntu yakibazaho. Kubera iki imbwa yiswe imbwa? Niki kigaragaza ububwa bw'imbwa? Kuki batafashe injangwe ngo abe ariyo bita imbwa? Kubera iki imbwa yitwa imbwa nk'izina risuzuguritse rigaragaza nyine ububwa? Hari ibintu rero nka bibiri umuntu yashingira hagaragaza ububwa bw'imbwa. Cya mbere nababwiye ko imbwa yahoze mu ishyamba kimwe n'izindi nyamaswa zose. Nyuma rero aho abantu batangiye kwiyegeranya bakaba ahantu hamwe, nyuma y'aho bakoreye umuryango, niyo nyamaswa yiyegereje umuntu bwa mbere, bikanavuga ko ari ryo tungo ryo mu rugo ryabanye n'umuntu bwa mbere. Ukuyemo izindi nyamaswa wenda umuntu yahigaga akarya, imbwa ni ryo tungo ryo mu rugo ryabanye n'umuntu bwa mbere. Izindi zari inyamaswa zo ku gasozi, abantu baryaga inyamaswa zo ku gasozi. Imbwa rero ni ryo tungo ryo mu rugo ryabanye n'umuntu bwa mbere, bikanavugwa ko imbwa ari ryo tungo ryo mu rugo ryariwe n'umuntu bwa mbere. Mbere yo gutekereza inka, ihene n'andi matungo yo mu rugo, kuko ayo ngayo yaje nyuma y'aho umuntu atangiye ibikorwa byo guhinga. Umuntu ibikorwa bya mbere yabanje ni ibikorwa byo guhiga, ibikorwa byo guhiga izindi nyamaswa. Guhinga rero byaje nyuma. Guhinga bije rero nibwo haje aya matungo yo mu rugo, inka, ihene, intama, ingurube n'izindi.
Mu matungo rero yabanye n'umuntu bwa mbere, imbwa iri mu za mbere ni nayo yariwe bwa mbere. Imbwa yiswe imbwa rero kubera ibintu bibiri. Icya mbere ni ukugambanira izindi nyamaswa mu ishyamba. Urumva imbwa yahoranye n'izindi zo mu muryango umwe nayo. Ibirura, impyisi, za nyiramuhari n'izindi nyamaswa ziri mu muryango w'imbwa. Irangije kubera ubuhanga bwayo n'ubushobozi bwayo mu guhunahuna, mu kwihumuriza, mu kumva uburari, itangenzi zayo mu ishyamba iza kubana n'umuntu, ikajya imufasha guhunahuna aho izindi nyamaswa zanyuze, umuntu si uguhigara akataza abifashijwemo n'imbwa. Imbwa rero yitwa imbwa kubera kugambanira izindi nyamaswa mu ishyamba. Icyo ni cyo cya mbere gituma imbwa yitwa imbwa. Icya kabiri gituma imbwa yitwa imbwa ni uko yabonye ivuye mu ishyamba, aho kwicuza wenda ngo inasabe imbabazi izindi nyamaswa, yigira inama yo kuzihima, niko gutangira gushakisha uko yazigarurira ishyamba gahoro gahoro. Niyo mpamvu imbwa idapfa kunyara ahantu ibonye hose. Imbwa inyara ku giti cyangwa se ikanyara ku gihuru, ikoresha uburyo bwose inyara ku kimera runaka. Hariya harimo icyo nakwita nka complexe. Imbwa yabonye ivuye mu ishyamba aho kugira ngo yicuze, iravuga iti reka noneho izi nyamaswa nazo nzihime, iri shyamba nzagenda ndifata gahoro gahoro. Burya imbwa inyaye ku giti ibigifasha, izindi nyamaswa zizashiduka. Rero imbwa ngo yarafashe ishyamba ryose, icyo si igikorwa cy'ububuga koko. Kunyara ku giti kw'imbwa ni nko kuvuga iti ishyamba narivuyemo ariko nzagenda ndyigarurira gahoro gahoro. Inyaye ku giti burya ibigifasha, izindi nyamaswa zizashiduka. Imbwa yarafashe ishyamba ryose. Uziko na ngenzi yayo yigeze kuri icyo giti imbwa yanyayeho, ibyumva binyuze nyine mu kwihumuriza. Kwihumuriza kw'imbwa kuri hejuru cyane kurusha uko ibindi binyabuzima ibyo ari byo byose. Ingenzi yayo rero iyo ihanyuze yahunahuna yakwihumuriza. Niyo mpamvu imbwa muzumva igenda ihunahuna. Iyo igeze nko ku giti gahunahuna ikumva hari imbwa yahanyaye, irishima cyane ikajya gushaka ikindi giti cyo kunyaraho gutyo gutyo, ikavuga iti izindi nyamaswa zirajyahe kw'ishyamba turigeze kure turifata. Imbwa ingenzi yayo irishima ikavuga iti wow, ishyamba turimo turagenda turifata gahoro gahoro. Nayo ikahanyara, ikanyara ku kindi giti cyangwa ikajya ku gihuru ikahanyara. Ubwo nabwo rero abahanga bemeza ko ari ubundi bubwa bw'imbwa. Icyo ni ikindi kintu kigaragaza ububwa bw'imbwa. Abantu mutunze imbwa rwose muzabibona ko imbwa ntabwo ipfa kunyara ahantu ibonye hose. Imbwa inyara ku kintu runaka bikayiryohera kurusha iyo ari ikimera. Biriya ibikora mu buryo bwo kugenzura ibyo yanyayeho, no kuvuga ikintu inyayeho muri yo ihita yumva ko igifashe, muri yo ihita yumva ko ikigaruriye. Mu kwihinduriza kw'imbwa rero zagumanye akangononwa ko kuba zarataye ishyamba, iyo complexe rero imbwa izarinda iva ku isi itarayishiramo. Niyo mpamvu rero mu kwihimura zinyara ku bimera mu rwego rwo kwirema agatima kw'ishyamba bikiri ryazo. Muri make imbwa ntabwo yigeze iva mu ishyamba, iracyafite ibimera runaka. Kuri ibinyaraho ni ikimenyetso simusiga kigaragaza yuko imbwa iracyari mu ishyamba. Kunyara ku kimera bimeze nko kugishyiraho ikimenyetso kw'icyo kimera gifite nyiracyo, ariyo mbwa nyine yakinyayeho. Yananiwe kuba mu ishyamba nk'izindi nyamaswa, ibana n'abantu ariko ikanyaruka ikajya gufata ibiti bimwe na bimwe. Gusa ariko hari n'izindi nyandiko zivuga ko bitaba ku mbwa gusa, ahubwo biba no ku zindi nyamaswa z'indyanyama. Ako kageso zirakagira, ni akageso ko kwigarurira ahantu runaka cyangwa se agace runaka. No ku ntare burya bibaho, intare nayo hari imyaka igeramo ikica izindi ntare z'ingabo zishaje. Intare burya ziba mu muryango, umuryango zibamo ziba zikuriwe n'intare imwe y'ingabo. Iyo rero hari nk'intare ntoya y'ingabo irimo gukura, hari imyaka igeramo
iyi ngabo ikayirukana aho ngaho muri uwo muryango kubera ko ingabo igomba kuba imwe mu muryango runaka nayo rero iragenda igasanga izindi ntare zashaje mu yindi miryango ikazica ikica ingabo igahita yigarurira uwo muryango nuko intare zibaho nuva mu nyamaswa z'indyanyama zigiramo akantu ko kwigarurira ibintu runaka kwigarurira umuryango kwigarurira gace runaka zigiramo ako kantu ku ntare zibaho hari n'izindi ngeso izindi nyamaswa z'indyanyama zigira izo ngeso nazo zigamije kwigarurira ibintu runaka no ku mbwa rero imbwa ntabwo zasigaye imbwa nazo zigiramo ako kageso kuko kwigarurira ishyamba ari ukugenda inyara ku giti kimwe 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 mpaka kugeza ubwo izindi nyamaswa zashiduka ishyamba ryarafashwe n'imbwa ntabwo rero biba ku mbwa gusa no ku zindi nyamaswa z'indyanyama ako kageso zirakagira ariko zo zikagira mu bundi buryo impamvu imbwa ikomeza kwitwa imbwa nuko yumva ko yafashe ishyamba ari uko yanyaye kubimera kwigarurira agace zafashe rero ibi nibyo bita overmarking n'izindi mbwa iyo zigeze aho ngaho yazibanjirije yanyaye ntabwo zishobora gukora ikosa ryo kuhanyara bwa kabiri ishakisha ahandi ijya aho nyine haba hafashwe zibiziranyeho ni ingeso imbwa zihuriraho imbwa buryo ishobora kurira imisozi iri gushakisha ahantu inyara ahantu yafata no kwigarurira gace gusa hari igihe ngenzi yayihagera yagera nko ku giti gahunaho nikihumuriza ikumva hari yahanyaye nayo ikaba yahatungerezaho dukari dukeye kugira ngo ihamakuru ya indi yahanyaye mbere ko yahanyuze ariko nayo ikaba iri gushakisha uburyo yakwagura gace ishyamba zikazarifata gahoro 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 no kuvuga imbwa igeze ku giti cyanyaweho mbere irahatungereje gakeye udukari dukeye ni nko kubwira ngenzi ya eti rero ati humura ati ndagushyigikiye ishyamba turimo turarifata gahoro gahoro reka nanjye nshakisha ikindi giti njya gufata ariko nakumenyeshaga ko nanjye nahanyuze urugamba ruracyari rwa rundi gahunda ni ya yindi ni ugufata ishyamba imbwa rero burya iyo yatakaje ubushobozi bwo gufata ishyamba ibirwaye ni ikimenyetso abavuzi b'amatungo barabizi yuko ari ikimenyetso cyihariye cyo kujya kuyivuza niba imbwa itagifite ubushobozi bwo kujya gushakisha ahantu inyara ku biti runaka menya yuko iyo mbwa yawe yarwaye ugomba kuyishyira veterineri akayivura imbwa irinda ipfa ifite intego yo kuzigarurira ishyamba ryose binyuze mu gufata ibiti byinshi bitandukanye cyangwa se ibimera bitandukanye burya ngo izindi nyamaswa zizashiduka imbwa yarafashe ishyamba ryose kunyara ku biti rero ni ikimenyetso cy'uko imbwa ari nzima nta kibazo na kimwe ifite ni ubuzima bwiza bw'imbwa iracyari kuri gahunda ni ya yindi ntabwo iradohoka iracyari kuri gahunda yo gufata ishyamba binyuze mu kwigarurira igiti kimwe kimwe kugeza ubwo ishyamba rizafatwa n'imbwa rigize izindi nyamaswa zizabyuka mu gitondo zigasanga ishyamba ryarafashwe